Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kinazi ni mu kagari ka Rutabo umvikanye inkuru y'inshamugongo ni inkuru y'agahoma munwa y'umwana wafashe icyuma maze akica papa w'umubyara aho yafashe icyuma maze akakimukatisha ijosi umusaza uri mu kigero cy'imyaka 92 bikaza kurangira ahasize ubuzima iyi nkuru yumvikanye mu mudugudu wa Mukoma aho umukazana w'uyu musaza witwa Mukanyandwi Jean Darike uyatatse cyane avuze induru avuga ko ngo umugabo we ari gukubita sebukwe ibyatumye abaturage bahagira maze basanga uyu mugabo ngafite icyuma ari gukerera se umubyara wanjye yishe se akoresheje icyuma dudeshe inkweto ubwo nari ndi kwa mukuru wiwe ari yahibya ubwo nari ndi gusekura umuceri arangije ngiye kubona mbona ansanzeyo anyambura ibyo nari ndi gusekura arabimanukana bijyana mu rugo ku musaza kubera ko ariho tuba arangije abigejeje mu rugo arabimena amaze kubimena nanjye akamatira kujya mu nzu nse ntago twagiye kure tumaze kwirukanka zo mu rugo zikinze kandi yari yabirangije tukumva umusaza arimo arahirita umwana yaje kutubwira ngo nitutabare muzehe mbarari kumuniga rota ntahagiye nsanga hari abaturage bahuruye rutaba ngabara hangaha ubwo njye nasanze nyine muri umunangi ari mu nzu yikengeranye atoyemo umusohora yanze gusohoka ubwo njye narwanye no kugira ngo wa muntu kuzibyo ibyo ngibyo adacika nabonye ko muzehe yishe yapfuye nyuma Muzehe Ntambara Vicente uri mu kigero cy'imyaka 92 niwe bikekwa ko ngo yishwe n'umuhungu we aho yafashe icyuma maze akakimukirira mu ijosi bikaza kurangira mwishi mu nimba n'agahinda kenshi abaturage batuye muri aka gace ababajwe no kumva umusaza yishwe n'umuhungu we yibyariye kugana tuvuga ngo abasaza n'abakeshu turaguha tugiye kujya twicirwa n'abana twibyariye biraganyitse kuko umubyeyi ni umuntu ukwiye ni umuntu wubahwa kwese twabaye abana ariko kumva umwana yishe umubyeyi we yibyariye nkaba naramwibyariye akanshyira umuhogo agatinyuka akafata icyuma akanshyira ijosi biragayize cyane inkuru y'inshamugongo twayakiriye nabi ko umusaza ku wa gatandatu yari afite umwuzukuru we wabatishwe yego rwose aba umunsi mukuru mwiza arababwira ati jyewe simbashije gusohoka ariko abari mu munsi mukuru munsengere gusa ariko bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo uyu muhungu ukekwaho kwica se witwa Mbarorende Jean Marie Vianney we yigeze kugira ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe bagakeka ko ngo ibyo yakoze yabaye bikoreshejwe n'ubu burwayi gusa ariko nanone bavuga ko ngo yari amaze igihe kinini yarorohewe ubu burwayi atakibufite ngo ahubwo intandaro y'aya makimbirane yo kugira ngo yice papa w'umubyara byaturutse ngo kuba papa we abona amafaranga ya VUP ageneye abasaza ngo ariko ngo agahora buri munsi ashaka kuyamwaka uyu musaza nawe ngo akayamwima hari abazira ngo amafaranga n'ubundi numvaga abenshi bavuga ngo kwezi muzizaga amafaranga amwamburaga kandi ngo nibwo jambo yahoranaga mu kanwa ke ngo yahabaga amubwira ko azamwica icyo nasabira uyu mwana wishe se gutya nawe yari akwiye gupfa namusabira gupfa kuko ubungibi umwana utinyuka kwica se ni mubi mwamusuzuma mukareba ko ari uburwayi cyangwa ari ubugome yakoresheje yego musaza wanjye tuvukana mu nda kwawe wishe papa Ku murongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV yavuganye n'umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valence maze avuga ko ngo uyu musore ukekwaho kwica se ngo yatawe muri yombi n'inzego z'umutekano kugira ngo akomeze gukorwaho iperereza Kuri y'ibanze yatubwiye yuko afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe ariko ibyo ngivyo byemezwa n'abaganga bikane ubwo bizemezwa n'abaganga mu gihe navuga cy'inkiko zisanzwe biracyari mu iperereza rero rizagaragaza niba koko arwaye cyangwa Muzehe Ntambara Vicente uri mu kigero cy'imyaka 92 umurambo w'uyu musaza waje kujyanwa mu bitaro bya Kinazi naho umuhungu ukekwaho kumwica kuri ubu yatawe muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukorera muri aka karere ka Ruhango iyi ni BTN TV njye ndi Mahoro Samson ahanini mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Kinazi mu ntara y'amajyepfo
Nta cyumweru kirashira mu kigo cya Sainte Trinité de Nyanza hatawe muri yombi abarimu bagera kuri batatu ndetse n'umuyobozi ushinzwe imyitwarire muri iki kigo kubera gukekwaho gukuremo inda umwana w'umunyeshuri bari bashinzwe kurera ufite imyaka 21 kwa kane w'icyumweru cyashize nibwo abo bombi batawe muri yombi bakekwaho gukora iki cyaha nyuma y'ibi byose byagiye bivugwa muri iki cyumweru kubera iki cyaha cy'aba bakoze bakekwaho cyo gukuremo inda umunyeshuri bari bashinzwe kureberera ndetse bigishaga umuyobozi w'iki kigo Sainte Trinité de Nyanza usenga umunemyi Jean Marie Vianney yakoze impinduka muri iki kigo aho yakuyeho komite nyobozi y'irishuri kugeza n'umuyobozi w'irishuri yirukanwe maze agatorwa komite nshyashya Dr usenga umunemyi Jean Marie Vianney avuga ko ngo nk'ubuyobozi bw'irishuri bakimara kumva aya makuru ngo bababaye cyane ndetse ngo biteye n'isoni kubona umurezi ari ukekwaho guhotera umunyeshuri ashinzwe kurera avuga ko ngo nk'ubuyobozi bw'irishuri ariyo mpamvu yahisemo no kwirukana komite nyobozi yakoranaga n'aba arimo bitewe nuko ngo batigeze bubahiriza indangagaciro z'imyigishirize nyuma y'inkuru twakiriye ko kubera kuwa kane itari imeze neza itari iryoshye na gatoya y'abarezi bane bijanditse mu bikorwa bidasobanutse ndetse n'umunyeshuri umwe byaratubabaje hanyuma kuri uwo wa kane ubwo nageraga hano nanjye maze kumva iyo nkuru nibyo nabonye harimo amakosa akomeye y'akazi yakozwe ku ruhande rw'abakozi bane ndetse habaho n'amakosa nanone akomeye yakozwe n'umunyeshuri n'amabwiriza agenga uburezi mu Rwanda kuri twebwe tubibona nk'amakosa akomeye navuga yuko ari comportement jugé contraire à la déontologie professionnelle d'éducation hindurirwa imirimo bazahindurirwa imirimo hagendeye ku bushobozi bwabo ariko muri service de discipline babakuyemo kubera yuko batabashije kugera iyo situation uyu muyobozi yasabye imbabazi ababyeyi barerera muri iki kigo ndetse n'abanyeshuri basanzwe bahigira avuga ko ngo ibyabaye bitazongera ibari nako yijeje abaharerera ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza yuko ngo ibibazo byinshi byagiye bikunze kuvugwa muri iki kigo haba ibijyanye na discipline bigiye guhinduka maze iki kigo ngo kigakomeza kurerera igihugu neza ababyeyi barerera hano mbari bo mperaho reka mvuge ngo umubyeyi acumura yicaye byabaye warabyumvise nanjye nahise mbyumva ku bitangazamakuru ntabwo byadushimishije na ndabinginze nibatugirire icyizere umwana umwe waducitse ntabwo hazongera kugira undi ducika gukoresha ingamba zose zishoboka ku buryo dukanira ku mpande zose hamwe n'aba bayobozi bashya twashyizeho Bineza Anastasi munyamakuru wa BTN TV yamubajije nimba kwirukanwa ku nshingano yari asanzwe afite naho byabihuriye inkuru zimaze iminsi zumvikana mu itangazamakuru kubera iki kibazo cya discipline nke igaragara muri iri shuri cyangwa se kubijyanye n'inkuru yumvikanye muri iki cyumweru y'abarimu ndetse n'umuyobozi ushinzwe imyitwarire bakekwaho gukuramo inda umwana w'umunyeshuri bari bashinzwe kurera ariko aza guhakana ko atigeze yirukanwa ahubwo ngo yahinduriwe izindi nshingano ntabwo negujwe nk'uko mubitekereza kuko nari nsanzwe mfite imirimo ibiri harimo umwe wo kuba Directeur General w'amashuri yego utatu utagatifu yose uko arane hakabamo no kuba umuyobozi w'iri shuri ubu ngubu natoriwe inshingano zo kuyobora Direction General nkurikirana umunsi ku wundi buri shuri mu rwego rwo kugira ngo tunoze discipline iranga aya mashuri yose kwarana hari Nshimire Jean Damascene ni umuyobozi mushya wasimbuye waruriho avuga ko ngo azanye impinduka cyane cyane ngo impinduka azanye izo gukaza discipline y'abanyeshuri ndetse n'abarezi muri rusange ariko njyewe ingamba nzanye nkurikije komite bampaye nkurikije abayobozi bampaye bazamfasha abo bayobozi tuzafatanya nkurikije experience afite iri shuri rigiye kuba intashyikirwa mu mashuri ari hano mu karere ka Nyanza bitewe n'imbaraga nizeyemo bitewe n'ubushobozi nizeyemo Ntazinda Elazime ku murongo wa telefone ni umuyobozi w'akarere ka Nyanza aga na BTN TV avuga ko ngo iri shuri ryagiye rigaragaza imyitwarire itari myiza haba mu banyeshuri ndetse no ku barezi ngo nibakomeza kugaragaza imyitwarire itari myiza bazasaba inzego zitandukanye iri shuri rikongera rigafungwa naho kana nako kwandikiraga no mu kanya twatikiriyo mu nama kugira ngo turebere hamwe imvo n'imvano y'ibyo bibazo byose nibwo
ni niyo indisipline irimo kugira ngo turebe n'icyakorwa rero icyo turi gufasha iki kigo cyo n'icyo ngicyo no kureba ese kuki indisipline igeraho ngaho rero ikigaragara nuko turi gushamagara ubuyobozi bw'ishuri bwaryo kugira ngo uganire ku myitwarire nk'iyo ngiyo igira ubwo igeze aho ngaho. Iki kigo cya Saint Trinite de Nyanza giherereye mu kagari ka Butansinda aha ni mu murenge wa Kigoma cyakunze kumvikanaho discipline itari nziza ku banyeshuri cyane cyane mu guta amasomo mu gihe bari kwiga maze bagatoroka ikigo. Bamwe mu banyeshuri b'abakobwa bagiye bumvikanaho basohoka mu kigo ubundi bakarara hanze y'ikigo kugeza aho muri iki cyumweru humvikanye ko umwana w'umukobwa yafatiwe muri ghetto y'umwarimu binakekwa ko ngo bari kumukuriramo inda aho bavuga ko ngo umwarimu wamwigiye ishaga ari nawe wamuteye inda gusa ariko aba bombi batawe muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB kuri ubu bakaba bafungiye kuri station ya RIB ikorera mu karere ka Ruhango. Iyi ni BTN TV ngende Mahoro Samson ahanini mu karere ka Nyanza ndi mu murenge wa Kigoma ku kigo cya Saint Trinite de Nyanza ndi mu ntara y'Amajyepfo.